Tunasuhuje mu izina rya Yesu Kristo. Dushimira Imana yongereza uyu munsi. Tunashukuru Mungu. Atasoma 19 shahidi ya 7 kufikia 14. Dusome izina ry'Umwami Yesu Kristo. Amategeko y'Uwiteka atungana rwose, asubiza intege mu bugingo. Ibyo Uwiteka yagamije nibyo kwizerwa, biha umuswa ubwenge. Amategeko Uwiteka yigishije araboneye, anezeza umutima. Ibyo Uwiteka yategetse ntibyanduye, bihwejesha amaso. Kubaha Uwiteka ni byiza, guhoraho iteka ryose. Amateka y'Uwiteka ni ay'ukuri, ni ayo gukiranuka rwose, bikwiriye kwifuzwa kuruta izahabu, naho yaba izahabu nziza nyinshi, biryohera kuruta ubuki n'umushongi w'ibinyagu utonyanga. Amen. Amen. Sitasumbuka kwa kuwa Mungu ni baba yangu kabisa. Hawezi kunisahau mimi, ingawa amenificha. Sijaiona ingine siku hata na imetoweka, na leo Mungu anajijua hitaji zote ninazo. Iona ingine siku hata na imetoweka, na leo Mungu anajijua hitaji zote. Tugihagaze turinginga mwene data kumbuka ayobora isengesho. Nyuma y'isengesho rye abarinzi bategura kutuyoborera indirimbo duhagaze. Nyuma turaza kongera kuririmba dutanga icyacyo n'amaturo twicaye. Tutaongeza kuimba tukikaa Mu izina ry'Yesu Kristo. na Bwana wetu Yesu Kristo. Turagushimiye, turaguhimbaje Uwiteka Mana yacu. Tugushimiye uri waturinze mu gicucu cy'urupfu. Nyagasani mwa Imana, tumeze nk'intumbi zegetse, nta migambi n'ibitekerezo twadufite, ariko data watuzigamye, none tongeye kuboneka muri uyu munsi turi bazima. Izina ryawe rihabwa icyubahiro. Uwiteka Mana igira neza, tuzanye ibitabo by'amashimwe tugushimira Nyagasani mwa Imana kuba watwitayeho ukaturinda, ukaba udushyizemo n'inyota yo kugera mu bikari byawe. Izina ryawe rihabwa icyubahiro. Turakwinginze no kugira ngo tugeze imbere Nyagasani mwa Imana, wakire ibitambo byacu bikubere umubavu uhumura neza. Indirimbo zacu zikunezeze, amasengesho yacu akunezeze. Icyo ari cyo cyose cyatuma utuboneka muri iteraniro gitsindwe mu izina rya Yesu Kristo. Emera udukure mu kirere cy'umubiri, utujyane mu kirere cy'umwuka, maze data tubashe kurimbira turi munsi y'imbaraga zawe. Ducyo ducyashe n'umwanzi satani w'ibitotsi, abadayimoni b'uburangazi, abo bose mu izina rya Yesu Kristo basubizwe ikuzimu. Uze ugotera iteraniro, urifatire urindire umutekano, porogaramu zose zigengwe nawe, ko tubikwambaje mu izina rya Yesu Kristo. Oh,
ijambo ry'Imana avuga ati Ndio sababu neno mu biro byose kwa yaliyopo muhore mwiringira Uwiteka tumainie kuko Uwiteka ari Imana ikomeye ni umucamanza utabera. Iyo ari mu bibazo byawe, iyo ari mu ngorane zawe, ni ukuri azikemura nta kibazo. Amen. Abantu babera watu wanaweza akavuga ati ni mwene wacu, akasema huyu ni ndugu yetu, ariko Imana yacu Mungu yetu ntabwo ikigwa kibera. Imana yacu irakureba, Imana yacu irandeba, Imana ikuzi kurusha uko wiyizi. kushindia vile unajijua. Mungu jambo rivuga kama neno linavyosema, ushobora kubesha umuntu, unaweza danganya mtu, ushobora kubesha abantu, unaweza kudanganya watu, ushobora kumbesha, unaweza kudanganya, unajisaulisha jinsi hivyo. Lakini nakwambia ukweli, wewe unajijua, Imana ikuzi kurusha uko wiyizi, anakujua, na Satani bwayo anakuzi, na shetani akawakijira kose utajifanya imbere y'Imana za Mungu wewe cyangwa ntabwo ukiranuka au hirya y'Imana bali nta yindi Mana. Kuko handitse ngo ntimukagire izindi mana mu maso yanjye. Muri Zaburi akavuga ati nimunyikoreze imitwaro yanyu yose kuko nita kuri mwe. Urugendo rwawe uruhereza Imana. Si turi mu rugendo se? Urugendo rwawe uruhereza Imana. Ibibazo byawe ubihereza Imana. Imana ishobora byose. Abantu bakurenganya, ariko Imana ntigirenganya. Imana ibera hose icyarimwe, kandi Imana ireba hose. Wowe wizera Imana gusa, wizera Imana gusa. Yobu yaravuze ati nagiti cyacibwa ariko ndacyafite ibyiringiro yuko umukiza wanjye ariho. Naho napfa uruhu rwanjye rukabora, Imana yanjye nzayireba n'amaso yanjye. Uyu mubiri umaze iki? Uyu mubiri ni iki? Uyu mubiri ni ubusa. Gambanya umubiri, ariko umwuka n'ubugingo ntabwo wabibasha. Ile hautaiweza. Uvuga icyo ushaka, ariko Imana avuga ati Mungu anasema hivi, Imana ifuha, mimi ni Mungu kandi ndi Imana itari kurizwa izuru. Icyo wakora cyose, yote utakayotenda, waba wishe, waba uri mu mucyo umeze gute, hata uwe katika nuru, byose Imana ibibona. Mungu anaona. Mwizeye Imana. Imana ishobora byose. Mungu anaweza. Imana umugisha abaririmbyi, Mungu abariki. Imana umugisha abakozi b'ubwo bwabo, abariki waliogusa ndani ya bagatanga kimwe cy'icyacu n'amaturo, wanatoa moja ya kumi. Kandi reka dushimire Imana, na tunashukuru Mungu yaturamukijeho, aliyetuamsha, ikaba yongeye kutwereka tena ametuonesha umuseke kuona alfajiri wa mbere w'iminsi 7 ya Jumapili tugihumeka mukabazima. Iyo Mana yabikoze, Mungu aliyetenda hayo ihabwe icyubahiro, apewe sifa. Je twaraha jana tulikuwa bavuga ngo wariye ni urya, warayanyoye ni ujya uramuka afite inyota yo gushaka kunywa. Murabyumva? Oya mubyegeze hafi mu mwuka, mubyegeze hafi. Karibisha warayariye aliyekula, wewe wifuza anahitaji kukula tena. Rero tuje imbere y'Imana, tunakuja mbele za Mungu arakibateguriye kwa yale Mungu aliyetuandalia. Ariko hano dufite amashimwe menshi, tuna shukrani nyingi. Nukuri hari amashimwe atari make. Shukrani zisizo kwa kidogo. Sinzi niba dufitemo abashyitsi, sijue kama tuna ariko dufitemo mushiki wacu, muvandimwe wacu Kunda, tuna dada Kobwa wa Marewi, binti yake na mama yazanye na mugenzi we ziko bari kumwe, ariko dushima Imana yabarinze. Shukuru Mungu aliyewalinda, bakaba batarajimwe natwe, wanakusema pamoja nasi. Imana yabikoze, Mungu aliyetenda hayo apewe sifa. Imana yakije abarwayi rero, Mungu amewaponya wagonjwa. Imana igira neza, ni Mungu mwenye Imana arinze abagenzi, amelinda wasafiri. Imana isohoza isezerano ryayo, Mungu anayetimiza ahadi yake, aliyasema no kubisohoza izabitimiza, atatimiza. Zaturinda amajyana amazi, linda kwenda na kurudi. Uyu ni mwene data Gakuru, uyu ni ndugu Gakuru. Ashimira Imana Mungu idushoboje guterana, anayewezesha kukusanyika. Anashimira Imana, anashukuru Mungu pia yashize urukundo rwayo, aliyeweka upendo wake mu bana b'Imana, katika watoto wa Mungu.
ati arashimira abarimu, anashukuru walimu ba Sunday school wa Jumapili hamwe n'abadiakoni na madiakoni bafashe umwanya wabo waliokamata nafasi yao bakadusura, wakakuja kututembelea. Imana ibahe umugisha, Mungu awabariki izina rya Yesu Kristo. katika jina la Bwana Yesu Kristo. Uno umugisha w'abarimu Sunday school ndetse n'abadiakoni, ni baraka ya walimu wa Jumapili twahoze kwa bakuru twaje kumusura, tulikuwa urukundo rw'Imana, ni upendo wa Mungu. kandi burya amakwiza badaye imirimo nako kuba gupfuye, na imani yenyewe haina kazi nayo ni bure. Imirimo kazi, Biblia yavuga ngo Biblia yasema niwo murimo uzabaherekeza, ni kazi itakayowashindikiza. Idishimwe shukrani tena wiki wacu Cecilia, dada Cecilia ashimye Imana, nashukuru Mungu imwemereye guterana, naye mkubalia kukusanyika, ikaba yanamukijije, amemponesha. Amen. Imana ikiza, tuna Mungu mponyaji. Abamusengeye waliyemwombea n'abamusuye waliyomtembelea, ati Imana ibamugisha, wale wote Mungu awabariki izina rya Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo. Dada dusabe, dada dusabe ashimye Imana, anashukuru Mungu ikinguye amateraniro y'uyu munsi, kwa makusanyiko ya leo, ikabitwemereye anatukubalia kuyabonekaho twese, kuonekana sisi sote, yaturinze icyumweru cyose, juma yote, ikaba yongeye gushoboza frere Hamenya guterana, na amewezesha ndugu Hamenya kusanyika. Uwizeye mukuru, Uwizeye mkubwa ati afite ishimwe ry'akanwa, ana shukrani ya kinywa. Uyu ni Mama Jackson. Mama Jackson ashimye Imana, anashukuru Mungu mushoboje guterana, naye muwezesha kusanyika, kandi asaba umugisha, na tena anaombea baraka, asengera abarwayi, anaombea wagonjwa, izina rya Yesu Kristo. katika jina la Yesu Kristo. Ni frere Faustin, ndugu Faustin, ashimye Imana yarinze, Mungu aliyelinda umuryango wa frere Eugene, aliyelinda familia ya ndugu Eugene mu rugendo, katika safari, ikarinda frere Eugene mu manuka, akamlinda frere Eugene katika ajali. Iyo yabikoze aliyetenda hayo izina rya Yesu Kristo, katika jina la Bwana Yesu Kristo. Dada Sara, dada yetu Sara, bazere umukobwa wa Makadari, binti yake na Makadari, ashimye Imana, anashukuru Mungu yamukijije, aliyemponesha ndetse ikamupa ubwene gihugu, akamupa tena uraia. yakoze ibyo, aliyetenda hayo yahabwe icyubahiro, apewe sifa, izina rya Yesu Kristo, katika jina la Bwana Yesu Kristo. Uyu ni dada Mushirarungu, iyo ntabwo nabishobora, nawe ntabwo nabishobora, na wewe hawezi, amashimwe yose, sababu shukrani zote tunamrudia Mungu. Reka rero mwatugezemo nafasi tunayofikia, umwanya mwiza wo kumva amagambo y'Imana, neno la Mungu ndio cyatuzanye, ndiye yaliyotuleta. Reka duce bugufi, tutanyenyekea mu karirimbo gatuje, kwa nyimbo fupi, kugira ngo dusengere umukozi w'Imana yateguye kuri uyu munsi, kugira ngo Imana na Mungu itubwire ko dukwiye kwifata, atuambie vile dukwiye kubaho na jinsi tunaweza ishi muri urugendo katika safari hii. Siku yangu ya kumwona Bwana, siku yangu ya kumwona Bwana inakaribia sana, ninaamini kumwona Yesu uzima wangu, siku yangu
tugushimiye uburinzi n'ubutabazi utugirira Yesu Kristo, ukaturinda si ibyo gusa, ukadukiza si ibyo gusa, ukaduhereza ibikwiriye mu gihe cyabyo. Izina ryawe ntabwo icyubahiro. Tugushimiye kuboneye kwemera kuri wa mbere iminsi 7 twongera kugaragara imbere y'ubwiza bwawe duteraniye hamwe. Izina ryawe ntabwo icyubahiro. Abera bawe bakoze mu bwoko bwabo, batanze 1/10 ndetse n'amaturo. Ndavuze mubwira ngo nabo ubahereze umugisha utagabanije, wa mugisha wasezeranije abakwizeye, wa mugisha wavuze ati nimukora gutya mwami nanjye ndagusabye nzamuye iri sengesho, umugisha dusezeranije ubumanure mu Yesu Kristo. Mwami Imana kandi Imana yacu, uyu mubiri ubeshwaho n'ibyo kurya. Abantu bakavuga ati iyo urya urakomera, iyo utarya urapfa. Ntabwo tumaze kubona ko umwuka n'ubugingo ari itunga uretse amagambo yawe. Ndavuze ngo ijambo ryawe ritangwa ribashe gukomeza ubugingo bwacu. Mwami, ijambo ryawe ridukomeze kandi ijambo ryawe rituyobore. Ugeze umwanya mwiza wo kuba amagambo yawe. Mwami, komeza wigaragaze, uheshe icyubahiro ku murimo wawe, umanurwe no kutugaburira, uduhereze apeti, udukureho amatwi y'umubiri, uduhereze amatwi y'umwuka, udukureho amaso y'umubiri, uduhereze amaso y'umwuka. Igikoresho wateguye cyambike imbaraga n'amavuta menshi, numusigira kuvuga natwe basi udusigire kumva. Ntihagire utamuko yaje, ahubwo wateranye wese atahe akubonye agende avuga ati burya yariwe. Turagusabye utangire guruka utukugireho umugisha, ko tubyambaje mu izina ry'Umwami Yesu Kristo, amen. Bon appétit. Erwe n'amagambo y'Imana. Hari marayika ushinzwe byose, hari marayika turabasuje mwese mu izina ry'Umwami Yesu Kristo. Kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Dushimiye Uwiteka Imana. Tunamshukuru Bwana Mungu. Wongeye kutubonanisha kuri aya masaha. Ambaye ametubonanisha katika saa. Imana ibikoze habwe icyubahiro. Mu izina rya Yesu Kristo. Turahaguruka dusoma amagambo y'Imana. Tusimama tusome maneno ya Mungu. Yanditswe mu gitabo cy'Abaheburayo. Andikwa katika kitabu cha Wahebrania. Igice cya 10. Sura 10. Murongo wa 19. Turagezwa kuri 25 hadi 25. Turasoma mu izina rya Yesu Kristo. Turasoma kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Nuko bene data, ubwo dufite ubushizi bw'ubwoba bwo kwinjizwa ahera cyane n'amaraso ya Yesu, tunyuze mu nzira yaduciriye nshya kandi y'ubugingo inyura mu mwenda ukinze niwo mubiri we, kandi ubwo dufite umutambyi ukomeye
utwara inzu y'Imana, twegere dufite imitima y'ukuri, twizera rwose tudashidikanya, imitima yacu iminjiriweho gukurwamo kwimenyaho ibibi, n'imibiri yacu yuhagijwe amazi meza. Dukomeze twature ibyiringiro byacu tutanyeganyega, kuko uwadusezeranije ari uwo kwizerwa. Kandi tuje tuzirikana ubwacu kugira ngo duterane ishyaka ryo gukundana n'iby'imirimo myiza. Twe kwirengagiza guteranira hamwe nk'uko bamwe bajya bagira, ahubwo duhugurane, kandi uko mubonye urya munsi wegera, muba ariko murushaho kugenza mutyo. Amen. Nuko kubw'amagambo y'Imana, maneno ya Mungu, buri wese arasenga yisabira umugisha kila mtu atajiombea baraka uturuka mu magambo y'Imana, kutoka katika maneno ya Mungu, mu izina rya Yesu Kristo. kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Witeka mwami ushobora byose, tumushimiye ineza yawe n'urukundo rwawe rwinshi, kubona kuri aya manywa duhuriye hamwe muri iyi nzu, aho twambariza izina ryawe. Urakoze, uhabwa icyubahiro mwami. Uduhurije hamwe muri iki cyumba, nuko ubwo duhuriye hamwe tukaba twicaranye hamwe mu nzu imwe, mu cyumba kimwe, n'imyuka yacu uyihuze, ihurize mu kirere kimwe, maze turebe kumwe, dutekereze kumwe, umwuka wera atube hafi. Umwuka wera afata imitima yacu n'imyuka yacu ayihuze, maze imyuka yacu ibe nk'umwuka umwe, maze nawe nuvuga buri wese yumve kabiri, nuvuga rimwe buri wese yumve kabiri, maze uze uduhe umutsima w'ubugingo. Bana natwe tukugirireho umugisha, mbigusabye mu izina rya Yesu Kristo. Turicara Tutaketi. Bana umugisha mwinshi amagambo y'Imana dusomye. Bwana Mungu abariki maneno ambayo tumekwisha kusoma Mu izina rya Yesu Kristo. kwa jina la Yesu Kristo. Dushimiye Uwiteka Imana, Tunamshukuru Bwana Mungu nanone yongeye kutubonanisha, ambaye ametuonanisha mara aho ejo nimugoroba twari hano n'ubundi kama vile tulikuwa hapa jana twumva amagambo y'Imana. tukisikia maneno ya Mungu. Ejo nimugoroba twari hano imbere yayo Jioni tulikuwa hapa tukisikia maneno yake, twumva amagambo y'Imana. tukisikia maneno ya Mungu. Nanone kuri uyu munsi Hata leo, kwa siku ya leo, twongeye guhagarara hano imbere yanyu tumeongeza kusimama mbele yenu kubwo gushaka kw'Imana. kwa ajili ya mapenzi ya Mungu. Ntabwo ari uko twabishatse, Si kama vile tulipenda, ntabwo ari uko twabiteguye, si kama vile tuliandaa, ntabwo byari muri porogaramu. haikuwa katika utaratibu wetu. Tuza muri iki gihugu Tukikuja katika nchi, ntabwo twari tuzi ko ari uko bizagenda. hatukujua kama itakuwa hivi. Twari tuzi yuko bizatugora kubona aho guteranira. Tulijua kwamba itatuchosha kupata mahali Imana yaciye inzira rero lakini Mungu alikata njia, ikaduhuriza hamwe, akatukutanisha tukaba pamoja, twizeye kimwe, tukaamini kimoja inyigisho ni imwe. na mafundisho mamoja. Imana nyihereje icyubahiro, Amina. Imana nyihereje icyubahiro. Mungu anaupa sifa yake. Duhuje kwizera, Tulikutanisha kuamini, duhuje inyigisho, tulikutanisha mafundisho. n'ishimwe rikomeye. Shukrani kubwa sana. Ntabwo rero twari tuzi ko twanahagarara nk'aha, Hatukujua kwamba tutasimama mahali kuko hapa. ubusanzwe ndahatinya. Kama kawaida ninapaogopa
Ubusanzwe ndahati. Mimi kwa kawaida ninapaogopa. Ni Imana yaciye inzira gusa. Mungu aliyekata njia hiyo. Ubusanzwe turi abanyantege nke. Kwa kawaida sisi ni wadhaifu. Wagara hano ni gushaka kw'Imana. Kusimama hapa ni kama mapenzi ya Mungu. Abisiraheli, wana wa Israeli, igihe cyarageze bagira inzara. Iwasili wakati ambao walipata inzara yari itewe n'intambara barimo. Lakini njaa ilisababishwa na vita walikuwamo. Intambara y'Abasiriya babatera. Vita ya Wasiria wakiwavamia. Igihe cyose wahoraga mu ntambara baterwa n'Abasiriya. Zote walikuwa katika vita ya Wasiria. Inzara ikabica. Kuko iyo hari intambara ntabwo bahinga. Maana kama kuko vita nibyo bahinze abanyazi nibo babirya. Unaolima watekanyana. N'amatungo bakayapia. Hari inzara rero. Kulikuwa njaa. Abasiriya barabagose. Wasiria waliwazingira. Inzara irabatera. Ikawafyeka. Ibyo mu madepo birashira. Katika madepo yote bikakwisha. Ibyo mu mirima bajyaga kusarura babyibye nabyo birashira. Amatungo arashira. Na kufugwa ikakwisha. N'inkoko zirashira. Yote bikaisha. N'ikururu zirashira. Hata ikururu murazizi. Zambe abantu borora. Zile panya ambazo wanafuga. Byose birashira. Yote bikaisha. Gihe kigeze. Wakati ilipowasili. Barya abana babo. Wakakula watoto. Abana babamaze. Watoto walipoisha. Barya amahurunguru y'inuma. Wakakula mavi ya njiwa. Inzara irabica. Njaa ikawafyeka. Imana irareba. Mungu akatazama. Ubwoko bwanje. Taifa langu. Ndikubuziziki. Kweli linafia nini? Kumfite ubushobozi bwo kubagaburira. Uwezo wa kumaliza njaa. Bari abanyazi babagose. Wale watekanyala ambao waliwazingira. Ubwo batagishobora kubarwanya kubera inzara. Ngali wanawaweza sababu. Reka nje bambarwanire. Wacha mimi niwapiganie. Imana ikora amayeri. Njama zake. Ibirindiro by'Abasiriya. Katika mahali pa Wasiria. Mu birindiro by'Abasiriya iyo bari bakambitse. Baragose Abisiraheli. Hagiye kuba nka nijoro. Kama usiku. Imana yumvikanisha. Ukasikilisha. Imirindi y'amafarashi. Ya punda. Urusaku rw'inkota. Na yoya ya mipanga. N'abantu bari kuvuga. Basaka bari kwivuga imyato. Bibiri kutubwira iti Imana yari ibikoze iri mu ijuru. Yumvikanisha ikiriri cy'abasirikari kandi ntabo wabona. Utazizera Imana azahomba byinshi. Imana agahumvikanisha ikiriri n'imirindi y'ifarashi n'inkota ziri kuvuza ubuhuha. Abasiriya baravuga bati Imana y'Abisiraheli iragerageza gutera. Irwaniriye Abisiraheli muze dukizwe n'amaguru. Bibiri ni kutubwira iti barahunga bari gukanga baracika barahunga kandi Abisiraheli bishwe n'inzara nta n'umwe wavuye mu nkambi. Imana yari ibikoze. Imana yagaburiye Abisiraheli natwe kuri uyu munsi nitugaburira. Ijambo ry'Imana riti uko Abasiriya birukanze ibyo bari bafite byose nta na kimwe birukankanye ahubwo barabisize yeye ku biryo n'intwaro n'imyenda bakizaga amagara nuko Abisiraheli rero Bibiri kutubwira iti hari harimo ababembe. Ababembe nabo barishwe. Wakoma nao walikuwa wanafyekwa na njaa. Barabaye walikuwa wote walikunjamana. Na hiyo wakao kuna njaa na kunjamana. Tutafanya nini basi? Tole tunakufa na njaa. Ni hapo tu tunafyekwa na njaa. Nitujya hariya baratwica. Tugenda kule watatuua. Nitugumana tutubera. Tukiishi hapa tutakufa. Nitugumana turishwe n'inzara n'ubu twapfuye. Tutakufa tu. Nitujya hariya Abasiriya. Tutakwenda pale Waisraeli watatuua. Yahandi n'ugupfa no gupfa. Hapo tu tutakufa. Tugende mwana. Acha twende. Basi turajya. Tutakwenda wapi? Mu mahema yabo. Tangu mahema yabo. Wenda hari ubu tugirira imbabazi. Labda muta tatunelia. Aduha ibyo kurya. Atatupa chakula. Niba twica. Akituwa. Ni handi turapfuye. Hapo tutakufa. Ijambo ry'Imana riti. Neno la Mungu lasema. Uko niko bagiye. Vile walikwenda. Baragiye. Wakaenda. Bageze mu mahema y'Abasiriya. Walipokaribia kwenye mabashi wa Waisraeli. Bakumva nta mukoma. Walisikia hakuna hata mtu. Bakengera ihema wanakaribia wanakutana iko wazi. Chakula bakafumata
wakaingia pambani basanga byoraranga nayo iko tupu bakakula wakakula rero ko twishwe n'inzara bole yeko njaa none ubwo sasa ko turi kwishwa n'ibiryo tutakufa na chakula sasa tutakufa na chakula turishwa n'ifutumwa tutakutana na chakula wakaingia ingine nta mukomo hakuna watu n'imyenda bayitaye silaha walitupa barazenguruka basanga kambi y'abasiriye kambi yao iko tupu. Unajua imana yacu Mungu wetu iyo yabirukanse yaani wakibisa. None tubigenze dute? Sasa tufanye nini? Twende tuvuge inkuru nziza kusema habari njema abandi nabo baze baje hao ni wakule sauti ya Afrika. Nuko ababembe wale bakoma bafata urugendo wakashika safari bafite na eshantiyo bikoreye ibifurumba by'ibiryo bagera ku mwami w'Abisiraheli kwenye mfano wa Israeli. Abasiriya bahuze walikimbia. none bwira abantu Sasa ambia watu baje gufata ibiryo wende wakamate chakula baje kwishwa n'inzara kufa na njaa. uwanze kumva iyo nkuru aliyekataa akaza kuyakira akataa kuipokea bivuzwe n'ababembe yabayeho ivuzwe n'ababembe habari nasema ni wakome sitaingia hapo babayeho waliishi basi bishwe n'inzara walikufa na njaa abagiyeyo waliokupenda walipona. twebwe rero ntabwo turi ababembe Sisi sio wakoma nta nubwo turi abanyabyaha hatuko wenye zambi ahubwo turi bene so hatuko wadugu ndi mwana so w'umunyanzige mimi ndugu yako mzaifu ntabwo ndi umubembe sio kunyoma bana. Imana ihabwa icyubahiro Mungu apewe sifa. ariko burandi muri abanyabwengera Hadi siku wenye nababwiye ngo kuambia kwamba tuvuge ibintu kama tunaposema mambo mujye muba abana bumvira mu migani kwanza watoto wanasikia katika urusaku mezani. bana mujye muba nka ba mwana ngo wumvira mu rusaku Kama mtoto anasikia katika yoe. Imana ihabwa icyubahiro Mungu apewe sifa. kuri ibyo twongeraho amagambo ku yesu twavugaga. Kwa hiyo tutaongezea maneno ambayo tulikuwa jana tukiongea, ambayo tulikuwa tukiongea. Twavugaga ku byiringiro, tuliongea kwenye matumaini utari bahari, wale ambao hawakuwa. Tutasoma Yakobo igice cya 5. Soma Yakobo sura 5 bari ku murongo wa 7. Tutaanzia shairi ya 7. Nuko bene data mwihangane mugeze aho umwami Yesu azazira. Dore umuhinzi ategereza imyaka y'ubutaka y'igiciro ayirindira yihanganye kugeza aho azabonera imvura y'umuhindo n'iyitumba. Muba ariko namwe mwihangana mwikomeza imitima kuko kuza k'umwami Yesu kubegereye. Kuza k'umwami Yesu kuratwegereye. Kuja kwa mfano wetu kunakaribia. Timwitotombane. Msinongonezeane. Bene data. Ndugu zangu. Mudacirwaho iteka. Dore umucamanza ahagaze ku rugi. Anasimama kwenye mlango. Abahanuzi bahanuye mu izina ry'umwami Imana. Manabii walitabiri katika jina la Bwana. Mubakoreho icyitegererezo. Watoze ngo kielelezo. Cyo kurenganywa. Cha kusakitiwa. No kwihangana. Na kusubiri. Mwibuke yuko abihanganye ukali wanayosubiri tubita abanyehinga. Mwumvise ibyo kwihangana kwa Yobu, kusubiri kwa Yobu, kandi muzi iby'umwami Imana yaherutse kumugirira, ambaye alimutendea, kuko ifite imbabazi nyinshi, maana na fadhili nyingi, n'impuhwe. Amen. Nuko bene data, sasa wa ndugu, namwe nimwihangane, nanyi musubiri kuko umuhinzi yihangana, kama vile mulimaji anasubiri, kuko abahanuzi ba kera, kama nabii za zamani wa kale walitabiri katika jina la Bwana, watoshe kwa kielelezo, barahanuye bararenganywa, walitabiri wakawasaliti, ariko bagira ibyiringiro barihangana, lakini wakawa na matumaini wakasubiri. Nawe umbwira abantu, nao unaambia watu bahanuye kuri Masiya, ambao walitabiri kwenye Masiya bagasinzira batamubona, lakini wakasinzia bila kumuona. Mose wavuze ngo, Mose alisema eti Imana izabohereza, Mungu atawatumia umuhanuzi umeze nkanje, mwingine nabii kama mimi. uwo yavugaga ninde? Yule alikuwa anasema ni nani? Yesu Kristo. Bwana wetu Yesu Kristo. Mose yasinzira yamubonye, Mose alisinzia basi alimuona, hapana hakumuona. Ba Daudi baramuvuze, Daudi nao walimtaja,
Danieli bamuvuze Danieli walimtaja ubwo yavugaga kakabuye ili alisema ile jiwe agomba guhanuka ambayo itaanguka kakagwa hasi ikaanguka chini nta muntu ugafashe bila mtu ukaangusha. ako kabuye kari Kristo. Kale kajiwe kalikuwa Yesu Kristo. Danieli yapfuye amubonye Danieli alikuwa akimwona basi ntabwo yamubonye hapana hakumuona ariko yafanye ibyiringiro lakini alikuwa na matumaini kwamba wakati itafika akaona amone. Yesaya yaramuvuze Yesaya alimusema akabivuga nk'uko kubireba hafi alisema kama mwenye kumwona kama mwari azasaminda angalia bikira atachukua mimba azabyara umwana w'umuhungu atazaa mtoto kijana azitwa Emmanuel aitwa Emmanuel. dore umwana azasaminda Bikira atachukua dore mimba umwana yatuvukiye tazama mwana Yesaya alitabiri yapfuye amubonyeho alikuwa akimwona basi habigiza amubona hapana hakumuona lakini alikuwa na matumaini tuzagera akabona uwo masiya wakati tawasili na twiringira Imana nasi tumtumaini Mungu ariko tugira ibyo byiringiro na matumaini kuba dusezeranije kwamba aliyetuahidi azabisohoza atatimiza nubwo byakwihinduriza hata ibadilike nubwo ibibazo byaza nubwo ingorane zaza nubwo imirima yarumba nubwo intege zaza gumana ibyo byiringiro uwo gusezeranije uzaguha ubugingo buhoraho azaguhereza. Naho twasomye amagambo y'Imana tulisoma maneno ya Mungu amagambo y'Imana twasomye maneno ya Mungu ambayo tulisoma mu gitabo cy'Abaheburayo ndani ya kitabu cha Wahebrania handitswe ngo kunaandikwa hivi nuko bene data ubwo dufite ubushizi bw'ubwoba bwo kwinjizwa ahera cyane n'amaraso ya Yesu. Twasoma Yohana igice cya 10 tutasoma Yohana sura 10 turahera ku murongo wa 7 kuanzia sura ya 7. Ibyo umunsi turaba tutangiye Ya leo tutakuwa tumeanza kandi ntabwo tubitinda pia hatutakawia. Yohana igice cya 10 Yohana sura 10 turahera ku murongo wa 7 kuanzia sura ya 7. Nuko Yesu arongera arababwira ati nukuri ndababwira yuko ari njerembo ry'intama abambanjirije bose bari abajura n'abanyazi ariko intama ntizabumvise. Ni njerembo umuntu niyinjira muri nje azakizwa azinjira asohoke kandi azabona ubwuri. Umujura ntazanwa n'ikindi keretse kwiba no kwica no kurimbura, ariko njyewe nazanywe no kugira ngo zibone ubugingo ndetse ngo zibone byinshi. Ninjye mwungeri mwiza apfira intama ze, ariko uragirira ibihembo utari umwungeri bwite kandi n'intama atarize. Yabonye isega rije asiga intama agahunga, isega likazifata likazitatanya. Kuko ari we ibihembo arahunga ntiyite ku ntama. Amen. Yesu Kristo niwe rembo ry'ukuri. Ati ni rembo ry'ukuri, intama zinyuriramo zikabona urwuri, zikabona ubugingo buhoraho. Turasoma nanone 14 tutasoma Yohana murongo wa 6 sura sheria ya 6 kugira ngo dushake urufatiro dupate kindi cha maneno by'uyu munsi ya mambo ya leo, hanyuma twambaze baadaye tupate kuomba twitahire tupate kurudi nyumbani. Yohana 14 Yohana 14 murongo wa 6 sheria ya 6 nanga turahera ku wa mbere. Acha tuanze sheria ya kwanza, byose ni ibyacu, maana yote ni yetu. Ntimugahagarike imitima yanyu, mwizere Imana nanjye munyizere. Mu rugo rwa data harimo amazu menshi, iyaba adahari mba mbabwiye, kuko ngiye kubategurira hanyu. Kandi ubwo ngiye kubategurira hanyu nzagaruka mbajyane iwanje, ngo aho ndi namwe muzabeyo, kandi aho njya inzira murayizi. Toma aramubwira ati
databuja ntituzi aho ujya, inzira twayibwirwa n'iki? Yesu arababwira ati ninjye nzira n'ukuri n'ubugingo, ntawe ujya kwa data ntamujyanye. Iyaba mwaramenye muba mwaramenye na data, uhereye none muramuzi kandi muramurebye. Amen. Yesu Kristo niwe rembo ry'ukuri riganisha ku bugingo buhoraho. Turasoma Baroma igice cya 5. Tutasoma kitabu cha Warumi sura 5. Turahera ku murongo wa mbere tugeze ku wa 5. Kwanza hadi 5. Warumi igice cya 5. Warumi sura 5. Umurongo wa mbere wa kwanza turageza ku wa 5 hadi 5. Nuko rero ubwo twatsindishirizwe no kwizera, dufite amahoro ku Mana kubw'Umwami wacu Yesu Kristo, wadushikirije ubu buntu dushikamyemo. Ariko mukubyumva? Nuko rero ubwo twatsindishirijwe no kwizera, dufite amahoro ku Mana kubw'Umwami wacu Yesu Kristo, wadutsindishirije ubu buntu dushikamyemo kubwo kwizera, ngo tubone uko twishimira ibyiringiro byo kuzabona ubwiza bw'Imana. Ariko si ibyo byonyine, ahubwo twishimira no mu makuba yacu, kuko tuzi yuko amakuba atera kwihangana, kandi kwihangana kugatera kunesha ibitugerageza, uko kunesha kugatera ibyiringiro. Bene ibyo byiringiro ntibikoze isoni, kuko urukundo rw'Imana rwasabye mu mitima yacu kubw'Umwuka wera twahawe. Amen. Muri aya magambo y'Imana dusomye, katika maneno ya Mungu ambayo dushaka kuganira gato, tunataka kuongea kidogo ijambo umutwe w'amagambo. Kini cha maneno cha sema, ntabwo turi buje kureba umutwe w'amagambo n'ubundi yanditswe muri Bibiliya. Hatutaenda mbali ya kini cha maneno kuri aha twasomye kama hapa handitswe ngo kwihanangirizwa kumarambaza mu byo kwizera isezerano rishya. Amen. Niwo mutwe w'amagambo. Ndio kini cha maneno. Hakundi turi bubivuge dusimbutse ibyo Bibiliya yanditse. Tukivuka haya ambayo Biblia kwihanangirizwa tukisubutisha kumarambaza mu byo kwizera isezerano rishya. Amini agano ambalo lilitoa. Namba tuyahinnye wale kama tunafupisha tukavuga tuti nasema hivi ni kumarambaza, ni kutosha mzaa. Ejo twaravuganye tuti, jana tulikuwa tukiongea ibyiringiro, matumaini. Mukristo agomba kugira ibyiringiro, anapaswa kuwa na matumaini. None hano dusanze sasa hapa tumekutana kuri ibyo byiringiro, ugomba no kumaramaza, unapaswa kutosha mzaa, ukamaramaza mu mutima wawe, kutosha mzaa kwenye moyo wako, ibyo wizeye, yale ambayo ibyo wakiriye, yale uliyopokea, ugomba kubigumamo unapaswa kuvidumu kugeza no ku rupfu, hadi kifo, kugeza no kumena amaraso, hadi kumanga damu. Kuko ubutumwa bwiza bwaratubwiye buti, kama habari njema yatuambia, inkuru nziza habari njema ni inkuru imena amaraso, ni habari ya kumanga damu. Iyo message mwarayiriye, ile ujumbe mlikula basi. Ubutumwa bwiza, injili habari njema, ubutumwa buva amaraso, ni kama habari ya kuvuja damu. Ni ubutumwa buva amaraso, habari ya kuvuja damu. Basogokuruza mababu wetu barabwizeye, walimwamini, bizera Imana, wakaamini Mungu, kugeza igihe cyo bemeye no kumena amaraso. walimwanga damu. Kubera iki? Sababu gani? Kubera ubutumwa bwiza, sababu ya habari njema. bemeye no gupfa, walikubali na kufa, bacibwa ibihanga, walikatwa mashingo, bafomorwa amada, walitoa mimba, bakererwa ingero, wakakatwa na misumeni, bicishwa inkota, waliuwa na mupanga, bajugunyirwa inkara, tupewa simba n'inyamaswa z'inkazi, hata nyama za pori bakari ubuzima bwabo, wakapoteza uhai wao kubera ubu butumwa. sababu ya ujumbe. Byari bitewe n'iki? Sababisha na nini? No kumaramaza, hakutosha mzaa. kubera kumaramaza, hakutosha mzaa, byaciye mu kumena amaraso, iliacha banamanga damu, bahingukira mu bugingo buhoraho, wakaingia katika uzima wa milele. ubu ngubu bari muri paradiso, leo wanaingia katika paradiso, ubu baradutegereje, leo wanatungoja. Imana dukomeze, Mungu atupongeze, imbaraga nk'izao, Mungu tuwe na nguvu kama zao. Imana dukomeze, Mungu atupongeze kabisa, imbaraga nk'izao, nguvu kama zao. Ibrahimu
ijambo ry'Imana riti neno la Mungu eti Imana yaramwakuye alimuita Aburahamu Ibrahimu va mu gihugu cyawe toka katika nchi no mu nzu ya so muri baba bako n'igihugu cyawe nchi yako uze nkwereke uje igihugu uzagutuza nchi ambayo nitakuacha Aburahamu n'umugore wa Sara ibintu byarahaguruka vitu vyake wakasimama bagenda kuri kijishwa wakafuata sauti akazi ni yari kuri alikuwa anatoka kwenye naraji alipofika hapo Imana imubura amaso Mungu akamfungua macho akamfungua macho yamuhishura akafunuliwa ishurira undi mudugudu akafunuliwa nchi nyingine uta umudugudu ambayo yaravuye mmoja alikuwa nayo bituma zinukwa acha na poteza kisha alikuwa nayo yongera no kubaka amazu akujenga manyumba uhereye icyo gihe tangu sasa atura mu mahema akajenga mabashi kugira ngo ijambo niriza neno lijije yanguhirwe kwimuka apate kwa upesi na kuvuka kugira ngo Imana nimubwire ngo muzanariye kwenda na hapo kwimuka bimuhanguhire hapa bilikuwa ariko message yatubwiye lakini ujumbe atuambia tuve mu mazu y'abashi tozi katika mabashi ture mu mahema bali tujana katika mabashi kama matimizi ari fahano toka hapa kwenda hapo niba ari kadastre sino narayimuka kama ni nyumba ya matofali akanya n'abakiriya utapata clientele ariko adahema lakini bashi arahita kazinga bali atakavunja agakubita ku ataweka kwenye mgongo wake agenda ataenda nagera hariya akifika hapo yongera kabambe ataongeza ukafuta asasere maryamo zudi apate kuingia lale Aburahamu Ibrahimu aramaramaza aravuga ati akatosha mzaa akasema nkurikije umugwi Imana yanyeretse kifuatana na muji Mungu alionyesha ya mbinguni sinzongera kubaka amahema habe ibyiringiro byanje tumaini yangu nuko uzawuturamo kukaa ndani ninshaka nzaba mu mahema gusa hata nikweka kambi ya mabeshi bari n'umugore wanjye na hata mke wangu n'umwana wanjye hata mtoto wangu n'umukazana hata mkuka mtoto wangu ariko lakini uriya mudugudu yule muji nzawutahe upate kuishi wera ibyiringiro sawa ya matumaini Aburahamu Ibrahimu amen amina yapfanye ibyo byiringiro alikufa na yale matumaini nukumara amazarero ni kutosha mzaa umwana w'Imana mtoto wa Mungu agomba kumara amazarero mu mutima anapasha kumtosha mzaa katika moyo Akavuga wake ati, anasema eti nizeye Imana niliyemwamini Mungu nemeye Imana nilimkubali Imana ishobora byose Mungu mweza yote nakena nzayizeye ikiwa maskini nitamwamini nkena nzanayikorera ikiwa maskini nitamtumikia nkena nzanayikurikira ikiwa maskini nitaifuata mbumukire nzanayikurikira ikiwa mtajiri nitaifuata ubukene bwo kuzantandukanya n'Imana maskini sinitenge na Mungu ubukire bwo kuzantandukanya n'Imana mtajiri sinitenge na Mungu mu nzara ndani ya nzanayikurikira njaa nitamfuata mu mukiro nzanayikurikira hata nikiwa tajiri nitamfuata igihe cy'izuba nzayikurikira hata wakati wa jua nitamfuata no mu mwijima hata nyikurikira ndani ya giza nitamfuata igihe cy'imvura na nyikurikira wakati wa mvua nitamfuata mu ngorane nyikurikira ndani ya shida nitamfuata mu bigeragezo ndani ya nyikurikira majaribu nitamfuata nimfusha nyikurikira hata nikipoteza Mungu nimba umugabo nyikurikire nimba uri umugore nyikurikire nikipoteza mke nimfusha nitamfuata umwana nyikurikire nikipoteza mtoto nta kizatandukanya hakuna cha urukundo rwa kupenda Kristo na upendo wa Yesu. Pawulo aravuga ati Paulo anasema ese ni igiki ni kitu gani cyadutandukanya na n'urukundo rwa wewe Kristo kutenge na upendo wa Yesu Kristo? ese ni ugupfusha Basi ni kutoa mtoto, ese ni inzara basi ni njaa, ese ni intambara basi ni vita, ese ni ukwambara ubusa basi ni kuvaa uchi, ni ugukubitwa kupigwa. ati nta na kimwe Hakuna hata kitu Paulo moja. yasanze Paulo habari mu bibazo n'ingorane byo kuri iyi si shida na ziki byo muri ubu buzima ndani ya uhai huu. nta na kimwe Hakuna hata cyamutandukanya kutenga n'ijambo ry'Imana cyamutandukanya mpaka tunaweza n'Imana na Mungu wake. yari yaramaramaje Alikuwa ametosha mzaa. Paulo yari yaramaramaje Paulo alikuwa ametosha mzaa. ngo ni igiki cyadutandukanya Kitu kitakutenga na upendo wa Mungu. ni ukubura umugabo Kukosa Mungu. ukavuga uti nishaka nzasaziraho Hata nakuba n'umugabo sinzatandukana n'urukundo rwa Kristo sitaachana upendo wa Bwana Yesu. nishaka nzabura umugore Hata nikose mke, umugore azanyange mke n'abana banyange mtoto ariko anikatae, sinzatandukana lakini sitatengana n'urukundo rwa Kristo na upendo wa Yesu Kristo. nukumara amazarero Ni kwa muri iki gihe turimo wakati huu muri iki gihugu turimo katika nchi tungu ukavuga uti nasema eti Mana mpereza Mungu nipe umara amaza mu mutima kutosha mzaa katika moyo. Abaefeso 2 Waefeso sura 2 igice cya 10 sura 2 shairi ya 11. Waefeso sura 2 hadi 16.
Waefeso sura 2. Atakayetangulia kupata ataweza kusoma Waefeso sura 2 tutaanzia shahidi ya 11. Nuko turasoma Waefeso 2 Waefeso sura 2 nuko mwibuke yuko kera mwebwe abanyamahanga ku mubiri abo abakebwe n'intoke ku mubiri bifite abatarakiwe kadusubiremo. Nuko mwibuke yuko kera mwebwe abanyamahanga ku mubiri abo abakebwe n'intoke ku mubiri bita abatakebwe. Mwibuke yuko icyo gihe mwari mudafite Kristo, mutandukanyijwe n'ubwisiraheli, muri abashyitsi ku masezerano y'ibyasezeranijwe, ari nta byiringiro mufite by'ibizaba, ahubwo mwari mu isi mudafite Imana rurema. Ariko none kuko muri Kristo Yesu, mwebwe abari kure kera mwigijwe hafi n'amaraso ya Kristo. Uwo niwe mahoro yacu, kuko yahinduye twebwe babiri kuba umwe, akuyeho ubwanzi aribwo rusika rwari hagati yacu rutugabanya, amaze gukuzaho amategeko y'iby'imihango umubiri we, kugira ngo ababiri abarememo umuntu umwe mushya muri we, ngo azane amahoro atyo, kandi ngo bombi abagire umubiri umwe, abungishe n'Imana umusaraba awicishije bwa bwanzi. Mani hakuzwa. Kera twebwe abapagani, zamani si wapanyifu. Abapagani ni abadaturuka ku muryango w'Abisiraheli. Wapanyifu sio karibu na kabila la Israeli. Imana tutayizi. Tulikuwa mbali ya Mungu hatukumjua. Alikuwa Kristo aje, lakini Yesu Kristo alipokuja, twebwe bari babiri, wale waliokuwa wawili, niba yari umuhutu, kama huyu mhutu, yeka umuhunde, Imana ikaduhuza. Yamara kuduhuza, anapokuja kudukutanisha, nanone kongera ikadufata, ikaduhuza nayo, kudukutanisha nayo, ikaduhuza na Didasi umuhutu, kudukutanisha na Didasi nanjye umuhunde, umuhunde. Yamara kuduhuza, kama yakuja kudukutanisha, tumaze kuba umwe, kisha kuwa mmoja, ikongera ikadufata, ikadushika, ikaduhuza nayo, ikaduhuza Yesu Kristo, maze tukaba umwe muri Kristo. tunakuwa mmoja ndani ya Yesu Kristo. Amen. Amina. Niba wacu barahiganaga n'abahunde, wetu aliwindana na wahunde, ariko nje na Didasi, mimi na Didasi, kuko twizeye Kristo, sababu tuliamini Yesu Kristo, yababyeyi nimwe, Kristo yetu ni moja, yaducunguye namwe, tukomboa ni moja, twe tukaba umwe. niba bari kumvira, kama wananiwinda, niwe kumvira. Amen. Amina. Uwo murimo Imana yakoze, kazi Mungu umuhutu n'umututsi, umuhutu na mutusi, niba igihe cyarageze wakati alichukiana, bagahigana na kupanga, ariko twebwe, lakini sisi nuko twizeye Kristo, tulimwamini Yesu Kristo, yarabanje kuduhuza, yeye alikutanisha, nawe akongera akadufata, akaduhuza na Kristo, akaduhuza n'Imana, akadukutanisha na Mungu. Bigatuma rero mvuga nti, inaacha tunasema, kugira ngo mwici uyu zudi muwe huyu, abanje mu nyina, nami mimi muliwe. Ni umurimo Imana yakoze rero, kazi Mungu alitenda. Imana yabonye ko duheze, Mungu aliona tumepotea, irazira twigaragariza, inakuwa anatuonyesha kwetu ku musaraba, nakufa msalabani, ni urupfu rwe, kifo chake nibwo rwaduhuje, ndio ilikutanisha, kandi urupfu rwe, kifo chake ruduhuza n'Imana. tukutanisha na Mungu. Ubwanzi ni ubuhi, Wadui ilikuwa gani? ubwanzi ni ubuhi, Wadui uyu yari umunyamahanga, walikuwa mataifa, uyu yari umunyamoko, nanjye ni umunyamoko. walikuwa makabila na makabila. Ubwo bwanzi rero, Bibiliya yatubwiye iti, Biblia inatuambia Yesu Kristo yabukujeho alitoa barusika, ile pasia, kandi urwo rusika ile pasia mu mubiri wa Kristo. mwili wa Yesu Kristo, Uriya mubiri wa Kristo mwili wa Yesu Kristo nibwo rwari urusika, ilikuwa pasia, ariko igihe kigeze, lakini wakati Imana iremera, Mungu ubwo akakubali, bwanzi buvaho.
ile wadui kaondoka. byari Lini umubiri we wakati mwili wake watoraguritse alianza ku musaraba, katika msalaba, hanyuma baadaye bituma ikaacha tugumwe muri Kristo. pamoja ndani ya Yesu Kristo. Kadusome. Wacha tusome. Wacha tusome. Nabona na Waefeso Ni Waefeso sura 3. Sura 10 shadi ya 12. Waefeso 12. Ini Paulo kuko yabigambiriye kera kose muri Kristo Yesu umwami wacu, muri we kampera umunani. acha lianzie Nubwo noroheje cyane hanyuma y'abera bose, uwo ni Paulo, naherewe ubwo buntu kugira ngo mbwirize abanyamahanga ubutumwa bwiza bw'ubutunzi bwa Kristo butarondoreka, njijure bose ngo bamenye uburyo iby'ubwiru bikwiriye kugenda, aribwo bwahishwe n'Imana yaremye byose uhereye kera kose, kugira ngo muri iki gihe abatware n'abafite ubushobozi bwo mu ijuru mu buryo bw'umwuka bamenyeshwe n'itorero ubwenge bw'Imana bw'uburyo bwinshi, nk'uko yabigambiriye kera kose muri Kristo Yesu umwami wacu. Muri we nimwe duherwa ubushizi bw'amanga ngo twegere Imana dushize ubwoba, tubiheshejwe nuko tumwizeye. Nicyo gituma mbinginga ngo mudacogozwa n'amakuba yanjye yo ku bwanyu, kuko ariyo cyubahiro cyanyu. Amen. Iby'Imana ntabwo twari tubyizi, mambo ya Mungu hatukuwa tunaelewa. Paulo yashiriweho, Lakini Paulo aliwekwa kugira ngo kwa aduhishurire ajili apate kufunuliwa siri ya Mungu akimungu. atujijure Apate Tufanye kuelewa ujinga. kutoka katika ujinga, umwijima, kutoka katika giza, tumenye Kristo Yesu Kristo, tujue Yesu tumenye Kristo. Kristo. Tujue Yesu Kristo. Imana ihabwa icyubahiro. Bwana anapewa sifa. Turasoma Ezekiel Tasoma kitabu cha Ezekieli 36 36 25. sheria 25. Ezekieli 36 25. Atakayeona mbele anaweza kusoma. Amen. nzabanyanyagizaho amazi meza maze nzabanyanyagizaho amazi meza maze muzatungana, mukureho imyanda yanyu yose n'ibigirwamana byanyu byose. Nzabaha umutima mushya, bakuremo umwuka mushya. Nzabakuramo umutima ukomeye nk'ibuye, bashyiremo umutima woroshye. Kandi nzabashyiramo umwuka wanjye, ntume mugendera mu mateka yanjye, mugakomeza amategeko yanjye mukayasohoza. Amen. Tukuganira ngo Naongea eti kumara amazamu byo kwizera, tosha mzaa ndani ya kuamini. kumara amazamu byo kwizera. Tosha mzaa ndani ya kuamini. Ibyo twasomaga Yale tulikuwa tukisoma byari bigaragaza ilikuwa ya kuonyesha kwamba inzira y'agakiza. njia ya wokovu. Nuko bene data, ubwo dufite ubushizi bw'ubwoba bwo kwinjizwa here cyane n'amaraso ya Yesu, Hivi ndugu, kuingizwa katika mahali patakatifu ni pamoja na damu ya Yesu Kristo. bya none rero Mambo ya leo
Ni hapa ndo biko. Nuko bene data. Sasa wandugu, ubwo dufite ubushizi bw'ubwoba. Hivi tuna ujasiri. Kera twari dufite ubwoba. Zamani tulikuwa naoga. Kera twari dufite impungenge. Zamani tulikuwa tuna wasiwasi. Kera ntabwo twegeraga iby'Imana. Zamani tukaribia mambo ya Mungu. Twegeraga n'urusengero rw'Imana. Zamani tukaribia hekalu. Kera abanyamahanga. Zamani mataifa. Israeli. Wene wa Israeli. Bari bivume. Walikuwa wanaandika. Bari bizira. Walikuwa najisi. Bari chanduye. Walikuwa najisi. Kurinde Hanani abanyamahanga. Wene wa mataifa. Abanyamahanga ku Mana. Mataifa kwenye Mungu. Twari kizira. Tulikuwa najisi. Abanyamahanga ku rusengero rw'Abisiraheli. Mataifa kwenye kanisa la wana wa Israeli walikuwa najisi. Nuwo babanaga hafi aho. Walikuwa na mwana karibu. Bashoboraga kumutera amabuye. Wanampiga mawe. Nta munyamahanga. Hakuna mataifa. Wagombaga kwinjira mu rusengero rw'Abisiraheli. Kanisa la wana wa Israeli. Ntabwo ngo yinjire mu ihema ry'ibonaniro. Wala apate kuingia katika hema la usibye ubwoko bw'Imana. Sipokuwa taifa la Mungu. Abisiraheli bonyine. Ni wa Israeli tupu. Icyo gihe rero ile wakati ntabwo twegeraga Imana. Tukaribia Mungu. Kuko tutari tuyizi. Maana hatukumjua. Ariko igihe kigeze. Lakini nilipofika Imana iraza. Mungu akakuja. Itangira inzira y'agakiza. Akaanza njia wokovu. Kugeza ku musaraba. Hadi msalaba. Iremera dupfira. Bali kufa. Rwa rusengero. Ile hekalu. Rwari rufite ahera cyane. Ambaye kwa na mahali pa wabwenge utabukamo kabiri. Ikapasuka. Hahandi hera cyane. Mahali patakatifu sana. Imana natwe duha uburenganzira. Akatupa uhuru. Bwo kugera no kuhitegereza. Uhereye ubwo rero. Wakati huo burashira. Woga ikabisha. Impungenge zirashira. Wasiwasi kaisha. Kwikandagira birashira. Woga ikaisha. Ameogopa ikaisha. Uhereye icyo gihe. Wakati huo woga ikakwisha. Imana maana Mungu anatupa uhuru. Umudendezo wo kugera imbere yawe. Mbele yake. Tugahera hanze. Tunaanza hicho. Nahera. Tunafika mahali cyane. Na mahali patakatifu sana. Ubwo burenganzira. Tunatupa ile uhuru. Tukabona ngo turi free. Kabisa wo gufata iby'Imana tukabigira ibyacu. Imigisha iri muri Yesu Kristo yose ni iyacu. Uzayitesha azaba ari injiji, azaba atazi kubara. Imigisha y'Imana ituze, ubutunzi bw'Imana bwose twabuherewe muri Yesu Kristo umwana wacu. Iby'Imana itunze ni iby'itorero. Imbabazi ni iz'itorero. Agakiza ni ak'itorero. Gukizwa ibyaha no kubabarirwa ibyaha ni iby'itorero. Umunezero ni uw'itorero. Ibyishimo ni iby'itorero. Kunesha ni iby'itorero. Ukabara ni uw'itorero. Ibyiringiro ni iby'itorero. Kwihangana no kwizera ni iby'itorero. Imbaraga z'Imana nta kindi zikoresha mu ijuru, zikoreshereza mu itorero. Ubutabazi bw'Imana ntibukorera ku bamarayika, bukorera ku itorero. Mu ijuru Imana nta kindi ikora. Bongere babwire ngo mu ijuru nta kandi kazi Imana ikorayo. Nta murimo ifiteyo, ahubwo umurimo ngabona mu bihishuri. Mu ijuru nta kikorayo. Usibye kuyisingiza no kuyiririmbira. Ahubwo umurimo ifite ni mu itorero. Mu ijuru nta kindi ikorayo. Ni ukwicara abamarayika bakayisingiza. Yaba igiye gukora ikaza rusivire. Mu ijuru nta agisida zibayo, nta modoka zibayo, ngo ntabonze tubitega ku cyuma. Mu ijuru ntabwo bibayo. Ahubwo Imana itabara abo muri rusivire n'abagenzi barukinya. Nabo ndikubyuka ko mu ijuru nta kazi Imana ifite. Nta barwayi babayo, ahubwo abarwayi bari hagati yacu. Nta banyantege baba mu ijuru, abanyantege bari hagati yacu. Kumbe Imana umurimo wo gukiza ufite mu itorero. Umurimo wo kuvura mu itorero. Gukorera ibyaha mu itorero. Gukomeza abanyantege mu itorero. Gufasha abatangaburitse no
ihabwa icyubahiro. Imana rero yaduhaye umudendezo w'uburenganzira bwo kugera hera cyane. Kufika mahali patakatifu. Igihe cyo mbere Wakati zamani hata mwana wa Israeli alikuwa anafika hapo. Tangi umwe mukuru Mkuhani mmoja wageragaye ndiye alikuwa anafika huko. ihema ry'ibonaniro Hema la makutanio yarigabye mu gatatu. ilikuwa inagawanywa sehemu tatu. Cha nje cyo bita igikarabiro, ambayo kweli walikuwa wanawia, bazana ibitambo walikuwa wanaleta dhabihu bakabyoza, wanaviosha nabo bagakaraba intoki. na wanaosha mikono yao. Byabenderaga abisilamu bakora, Ile Waislamu wanafanya walikopea kwenye wana wa Israeli wananawa. niba barakarabaga n'ibirenge Kama walikuwa naosha na miguu hazi neza, ile ndio ambayo sijua, lakini walikuwa ibitambo naosha bakabyoza, na dhabihu wakaziosha. bakagenda mu kindi gice Waendea katika kipindi kingine cy'ihema ry'ibonaniro, la hema la makutanio, icyumba cyitwa ahera. chumba ambayo inaitwa mahali patakatifu. Hari ameza y'ihongerero Kulikuwa meza ambayo walikuwa wanatilia kwa dhabihu, ateretse ku imitsima idasembuye, walikuwa wanaweka mikate isiyokuwa na chachu, gereranya ijambo ry'Imana maana neno la Mungu ridafite umusembuye. ambayo haina chachu. natwe turarifite. Imana ishimwe, natwe yarariduhaye. nta misemburo dufite, Haina chachu. nta n'uburozi dufite, ahubwo dufite ijambo rikiza Kuwa na neno la n'ubugingo buhoraho. uzima wa milele. aho rero niho bagarukiraga bose. Hapo wote walikuwa wanahubiria. ikindi cyumba cya gatatu Chumba ya tatu cyitwaga ahera cyane, ilikuwa mahali patakatifu sana. winjiraga Aliye alikuwa anaingia umutangi mukuru, kikwani mkubwa nabwo ngo yinjiraga naye alikuwa rimwe anaingia mu mwaka. ndani ya mwaka, yabanje yitambira bali tujitolea dhabihu gutambira abantu. kusudi ambazo tujitolee wengine dhabihu. yaje afite ibyaha Anaingia kwetu na dhambi, bakagwayo, anaanguka kule kumukurayo ntabwo bakinguraga ngo baterure ingubu, babaga baramusunitse kamata kafuu wanakokota, bakanyeganyega. wanakutana, hakuna kinisiki, wanasema alianguka kule, alikuwa na dhambi, wanakokota, bagakura gushima. wanaenda kufika. n'umwisiraheli ntiyageraga, Israeli hakuwa kuna fika n'umutambyi mukuru yageraga rimwe. kubwa, alikuwa anafika kule mwaka mmoja. none twebwe Sasa buri sisi segonda, bila buri sisi saha kila saa ushatse wabikora. ikigiriza ahera, ila mwili tu inafunga mahali umwami Yesu Kristo apfa wakati Yesu Kristo ku alikufa musaraba, msalabani. Biblia iri Biblia kutubwira anasema hivi, namwe muzabisoma. nani msome? nuko umwami Yesu Bwana Yesu avuga ijwi rirenga, akasema sauti ndefu, Eli Eli lama sabachthani, bisobanurwa ngo tafsiri mana ya yanjye Mungu wangu iki kikundekesheje. gani kinaacho na niacha. Biblia iti Biblia ako yetu kanya pale pale ni ku mutwe akainamisha kichwa baratanga. akafariki. Ikinyarwanda cy'icyubahiro Rwanda ntabwo bivuga ngo nuko ngo arapfa, akisema akikufa aratanga. akafariki, umwami ni mfalme amaze gutanga, alipofariki. Biblia yetu uhereye icyo gihe tangu ile wakati umwijima giza haba icuraburindi, ikakuwa giza kali, isi iratigita, dunia ikatetemeka, abera ibituro by'abera ngo birakivuga. makaburi yakafunguka, umwenda ukingiriza ahera nguo ilikuwa inafunika mahali patakatifu ikapasuka mara pili, uhereye hejuru tangu juu ukageza hasi. hadi chini. ababwirizabutumwa Wahubiri bavuga wa Injili ambao ntabwo abasaza bacu kama wale wazee wetu, wabisobanuye no kubyumva, unafanya tafsiri ukisikia ibyo abasaza batubwiye. sauti tunasema wale wazee walisema, aravuga ati akasema eti kubera iki sababu gani ile nguo ilipasuka ilitoka juu, ni ukugira ngo bigaragara yuko kusudi ari onekane Imana kwamba yawutatamuye. utakasana uwatatamuye uwo mwenda yari aturutse mu ijuru. alienda hiyo Baba Imana ubwayo Mungu pekee yatatamuye wa mwenda ile nguo ahera cyane hararangaye. hata tukakangala sawa wewe baba ndi bataharebaga bose wale barahareba. wanaona ahera cyane ngo habaga watakatifu walikuwa usanga mu isezerano sanduku ya agano irimo amanu yahishwe kwa banda vichwa n'inkoni ya Aroni na baloni yarabirijweho ubudazi ambayo inaonekana hapo maua n'amanu yahishwe. na bando ambayo vichwa hahoraga hari kwaka, ulikuwa kunaangala bamwe butabutsemo kabiri. ngo ipo pasuka watu wakapoteza ni kuri hameze vile mapafu ni kuri hameze burya vile mapafu kabyumvaga mu migani wanafia katika mezani yakwegera
mtu kandi yagombaga kuhengera bakamutera amabuye alikuwa anapakaribia wanamtupia mawe wote wakaenda bakaja bahagira wanakuwa na bakaja bahatembea kwa anatembea igitangaza ni ishara kubwa imana haba icyubahiro Mungu aposa isigageze uwo mwaka ukingiriza hera kunika mahali pa kanada y'umubiri wa Kristo na maanisha mwili wa Yesu Kristo biri kutubwira iti Biblia inasema eti ni kweli abasirikare b'abaroma majeshi ya Warumi bagize umuzandu w'umusaraba Sudene mizonga yenye kumsalaba wa Yuda baravuga bati wakasema eti batakuwa bafuna amaguru acha tuwavunje miguu bahera ku wa mbere wakaanza wa kwanza bamufunagura amaguru wakamvunja miguu bageze ku mwami Yesu walipofika mfalme Yesu mwami Kristo wanje nawe mfalme wangu na wewe niyo mpamvu kumwizera no ndio kumushyira maana kuambia kuweka matumaini ya thamani kubwa bagiye kumuvuna amaguru walipokaribia kuvunja miguu basanga akakuta yatanze alikosa tumuca amaguru kandi yatanze tukamkata miguu kwa ajili ya alishakufa uwamaze gupfa aliyefariki amaraso aba yakonje damu ilikata akaguru muguu kabaye nk'inyundo inakuwa kama nyundo ntabwo wakavuga ntabwo wagahita hawezi ivunja iyo amaze gupfa kama alikwisha kufa ntabwo wagahita hawezi kuivunja rya jambo rirasohora ngo neno hilo likatimia nta gupfa rye hakuna mfupa rizavunagurika ambayo itavunjwa bagiye kuyavunagura walipokaribia basanga ijambo ry'abatanzi neno iliwatangulia ririnda n'intumbi ikachunga na mzoga kandi habicuba sifa nuko umusirikare w'umuroma mujeshi wa Mromani urakira uramuzabiranya adhabu yari umuntu turamufuna amaguru Bwana kujiri tunamvunja miguu ugafata icumu akashika miguu afata icumu n'umushinya mwinshi na hasira nyingi n'uburakari na bwinshi hasira nyingi wari mutikura n'urubazo akampiga ndani ya uwavu havamwo amaraso atoka damu n'amazi na maji ubutumwa bwiza muti ili jeba ayo maraso ile damu nayo kutubabarira ibyaha nayo kweza itorero no kutubabarira ibyaha harahirwa abemeye Yesu Kristo bakemera n'imbabazi ze ndani ya fadhili zake ndani ya damu ya Yesu Kristo babanywa amazi maji nayo kutubazaho ya ibyaha kutosha kwa uchafu amazi maji ya kutubazaho ya ibyaha kutosha kwa uchafu nani haba icyubahiro abo tuvuga ati hatutawakabisa ijambo ry'Imana riti neno la Mungu lasema igitabo ndani ya kitabu cha Mwanzo unatuambia eti Adamu na Eva Adamu na Hawa bamaze gucumura walipoasi Imana ibaga akanyamaswa Mungu akamchinja nyama ibambe ku ruhu ikawavika ngozi kubwo kuba babarira kwa ajili ya kuwasamehe. bamaze gucumura Walipoasi ibaga akanyamaswa ikachinja mnyama ibambe ku ruhu ikawavika ngozi. ako kanyamaswa Kale mnyama umuhanuzi ari kuvuga ati nabii anasema hivi hagereranyaga Kristo inamaanisha Yesu Kristo. ijambo ry'Imana riti Neno la Mungu eti amaze kubambe ku ruhu alipowavika ngozi ngo abakura mu ngo bya Edeni akawatosha katika bustani wa Edeni arabirukana akawakimbiza. nayo n'abahaye ubwoba Ondoka mlikuwa mewapa muri olevu. abatware none Sasa mlikuwa watawala. Sasa mmenikosea. Toka ondokeni. Wenye ubwo baba bari ariko umuntu hata abanyuma kuwasamehe lakini sinagomera ko muguma muri ingobyi siwezi kuacha mnabakia ndani. maze muzashora intoke zanyu Pote kuweka mikono yenu. mukoreze ku giti cy'ubugingo Pote kupata ukata mnapata kisa uzima. Pote kusikia kama Mungu. No, kutoka. muzabona ubugingo buhoraho uko mwabukoreye Utapata uzima wa milele kama kandi gufata utabukoreye nta biri mmeukia. Hapana. ariko ijambo ry'Imana rivuga riti Neno la Mungu igihe cya linasema Yohana umubatiza kandi bw'Imana buratwaranirwa kandi ababwinjiramo babwinjizwamo n'imbaraga ariko kuba n'Imana no kwizera no kuzagera ku bugingo buhoraho hari imbaraga n'umuhati Nao bidii no kumaramaza na kutosha n'ibyiringiro na matumaini. ntabwo ari kudamaraza Sio kusamehe. uzadamarara ngo bizagusanga Samehe ndio kutamu. uzaheranwe n'akazi Poteza na kazi. Kwanza uzabona imbaraga utapata nguvu. Hakuna. bisaba kwiyanga Wachafu nikataa. ijambo ry'Imana ritubwira riti Neno la Mungu lasema hivi. Akawakimbia na kuondokeni. ijambo ry'Imana riti Neno la Mungu wabakebera akandi gace ko hirya akawakatia kipande. Acha tuisome. Tu karibu kumaliza. Mwanzo. Soma kitabu cha Mwanzo.
Tu karibu kumaliza. Mwanzo sura 3. Murongo 22. Shairi 23. Uwiteka Imana iravuga iti dore uyu muntu ahindutse nk'umwe nk'imwe yo muri twe ku byo kumenya icyiza n'ikibi, noneho atarambura ukuboko agasoroma no ku giti cy'ubugingo akarya akarama iteka ryose. Nicyo cyatumye Uwiteka Imana imwirukana muri ya ngobyi mu Edeni kugira ngo ahinge ubutaka yavuyemo. Nuko yirukana uwo muntu, kandi mu ruhande rw'iyo ngobyi yo mu Edeni rwerekeye iburasirazuba ishyiraho abakerubi n'inkota yaka umuriro izenguka impande zose ngo ibuze inzira ijya kuri cya giti cy'ubugingo. Amen. Wabyumvise neza? Sikia vema. Abakerubi ni iki? Makerubi ni hari abantu nakundaga kubwira ati kuna watu ambao nilikuwa naambia ndi Biblia ya Kinyarwanda ya kera. Napenda Biblia ya Kinyarwanda za zamani. Najua 57 ya 57 Kinyarwanda cha kera. Kinyarwanda zamani. Amagambo amwe azagira reference hasi. Maneno hapa kuna vitu vya hano haya magambo yanditswe mu tunyuguti duto maneno ambayo yatunukta kidogo ya kutafsiri. Abakerubi baravuga ngo makerubi kunasema hivi. Umutwe w'abakerubi w'abamarayika, kichwa moja ya malaika witwa abakerubi. Naitwa makerubi. Basi abakerubi makerubi ni batayo y'abamarayika. Batayo ya malaika. Ni batayo y'abasirikare. Moja ya majeshi. Uwiteka. Ya Bwana Mungu. Abakerubi. Makerubi. Maze arabiruka. Akawafukuza. Cya giti cy'ubugingo. Ile mti ya uzima. Akigotesha abakerubi. Akaizingira na makerubi. Basi ni batayo. Batayo moja. Ni inkota. Na upanga. Zaka umuriro. Ambayo inawaka moto. Maze tuzarebe. Tuone sasa. Umuntu uzongera kuhegera. Utataongeza kupakaribia. Kukibona. Yona. Kugira ngo muzasome kuri iki usudu mpate kuchuma kwenda uzamena kwese nkota zimutema anayekubali upanga huu kukata uzagisoroma yatavuna atachuma maze nzare hata ndio Mose yaraje arabishobora. Musa alikuja akaniweza. Mose yaraje zangu akazichamu. Musa alikuja hiyo upanga kupitia hakuna. Daudi yarabishoboye. Akaniweza. Habishoboye. Hakuweza. Daniel yarabishoboye. Hakuna hakuweza. Ezekiel yarabishoboye. Hakuna habishoboye. Hakuweza. Ninda wabishoboye. Hawundi. Hakuna. Usibye umwami Yesu Kristo. Usibye intare mu muryango wa Yuda. Simba ya kabila la Yuda. Aranesheje. Niwe ubwe. Yaye peke. Waje. Amali kuja. Aravuga ati. Kasema abantu banje baraheze. Watu wangu wanapotea. Ndio kwiki giti. Na ibidi mti huu. Soma mwaho. Ipate kuchuma. Abantu bakagira ubwigwi. Wao bate uzima wa milele. Niwe waje. Ni aye peke. Akapita katika ile upanga. Akamkata. Aduhesha uburenganzira. Atupa uhuru. Wo gusoroma kuri cyagi. Kuna kwenye mti huo. Ubu rero turi kugisoroma. Sasa leo tunafuna kwenye mti huo. Yesu Kristo bwe. Yesu Kristo pekee. Niwe waje. Yeye alikuja. Zangu akazichapa. Ile upanga kapitia ndani. Bisobanurwa ngo tafsiri yake aremera arapfa. Anakubali kufa kwenda msalabani. Akikurwa amacumu. Akapigwa mikuki. Umubiri uratabuka. Mwili wake katoboka. Icumu n'ingata biwunyuramo. Upanga ikapitia. Aduhesha uburenganzira. Akatupa uhuru. Wo gusoroma kuri cyagi. Akuchuma kwenye mti wa uzima. Utazashora intokeze. Mwenye hata siku kuweka mikono yake kuchuma kwenye mti huo. Azaba yihombeje byinshi. Atakuwa amehomba vitu vingi. Icyo giti cy'ubugingo. Ile mti ya uzima. Ubutumwa bwiza buti. Habari njema ya sema. Yesu Kristo. Inzira ija kuri Kristo ninde? Njia kwenda kwenye Yesu Kristo. Yesu Kristo twasomye ngo. Yesu Kristo tulisoma hivi. Ndiye nzira. Ndiye nzira. Ya kweli na uzima. Hauja kwa data. Tunapenda kwenda kwa Baba bila kumchukua. Kwinjira muri Yesu Kristo. Kujaa ndani ya Yesu Kristo. Kubatizwa mu mazi menshi. Katika maji mengi. Kwa jina la Yesu Kristo. Kuko byakozwe n'intumwa. Kama vile matendo ya mitume. Sura 2. 37. Kugeza kuri 39. Hadi 39 inasema. Baza ngo wumvise ibyo. Waliposikia habari ikawachoma moyoni. Akauliza Petro na mitume wengine. Sasa tufanye nini wandugu? Mwihane. Tubuni. Uri muntu wese muri mtu ndani yako. Abatizwa mu izina rya Yesu Kristo. Kugira ngo mubone ko babarinze ibyaha. Samehe dhambi zenu. Kuko isezerano ari iryawe. N'abari kure bose. Abazahamagarwa na Mwami.
Mabana batomwe n'abanyeshuri ninyi watoto wadogo wanafunzi, hari ukuntu umwanzi jinsi mwovu akwigisha anakufundisha akakupresha anakuhubiri. kuko ile anabonyeho cyinshi Sababu kule kwetu niliona mara mingi mwana w'umukobwa mtoto msichana, umuhanuzi ari kuvuga ngo sababu nabii anasema eti umwana mtoto ku myaka 15 miaka 15 abageze mu rwego anakuwa katika kiwango kumenya kurobanura icyiza kujua kutofautisha kibaya, abageze mu myaka kuangalia miaka kumenya kujua iki ni kibi kibaya, iki ni cyiza, hiki ni kizuri. nutabikurikiza Kama hufanya Imana izaguhana nk'uko izahana so azimu kama vile baba yako akikataa nubwo ufite imyaka 15 hata uko na miaka so akabashaje babako ni mzee, Imana izaguhana nk'uko Mungu izaguhana atakuadhibu kama vile atakuadhibu ijambo ry'Imana. bila kutii neno la Mungu. Umwana ufite imyaka 15 Mtoto mwenye kuwa na miaka 15 agomba kubatizwa. anaweza kubatizwa. Satani rero rizakuganirira Satani atakuongelea nimbatizwa nikibatizwa nzagongana n'iparole itagongana na neno la Mungu. nitegeke kudasuka Niambie nisisuke nywele na kuvaa mavazi mafupi no kutipodoa na kutojipodoa. none amayere Sasa mayele yako akadeke kuba mbatizwa niache kubatizwa, zabatizwa ndani ya high haisika baadaye kumaliza masomo muri kaminuza ukiwa katika cheo muri kaminuza cha kwenye cheo cha juu umaze kubona ikiraka utakuwa umepata wafanya kazi muri Amazon kazi ndani ya Amazon, amadolari arikumanuka dola zikishuka, ntabwo uzaba ugishoboye kwifata hautaweza kujizuia, Hauzarusha. utazidisha imyaka igenda yicuma vile miaka ya banda ibyo Imana bigenda bikuva vile vya Mungu vinaondoka inama kwa nakugira shauri vinaweza kukuingia ndani ya miaka 15 bahanuza bivuga kama vile nabii nawe asema, wemera amagambo na y'Imana unakubali maneno ya ubona Mungu, ubugingo buhoraho uzima wa milele ubatizwa mu mazi menshi maji mu mengi izina rya Yesu Kristo ndani ya jina la Yesu. basherena n'ababashije Azali niwaulize hivi, urusengero sasa hano hapa hari amazi yo kuna kubatiza maji ya kubatiza, mbere no kwa kubaba kutazama na kosa kuwa barambwira ngo kereke pale hariya kama hapo amazi hapa kuna maji, wanze kubatizwa ngo nta mazi ahari ulikataa kubatizwa kama hakuna maji, dushatse ntitwatega huba tukabajyana n'aho hiyo tukabisabira uburenganzira tunaliombea uhuru n'ababishinzwe n'abashinzwe umugezi tukakubatiza tunakubatiza, tukavuga ngo twebwe tunasema sisi twizera ko kubatiza tunaamini harimo kwamba amazi menshi ngaya katika maji mengi kama haya. twizeye gute tukabibona Unaamini je? Tunawaamini bagize ngo batwangira na pia wacha tukatalia. muri Amerika ni free Dada wa uzaza Marekani kwizera anayependa yakuzagashira Amerika usidanganyie, kuzagira ibeshera usidanganyie kabisa. reka mbabwire n'ibindi nakurikiranye Wacha niwaambie na vitu vingine. amashuri Kwenye masomo nta mwana bategeka ngo nafike hakuna mubesa, ntabwo abarimu aribo babategeka uko bangana Kampala ushatse bavuga kipande na kugeza nshaka gusuka mimi iyo nsutswe kama nasokota musuzo jele byose nshobore kwiga siwezi kujifunza. uzabaze niba n'umugore w'abizi amayeri bakoreshaga ku mashuri Uliye ili na misima ile walifanya. Sijua yule yiza ari umukobwa w'ingoma kandi ari umusore alifunga kwa dada ngoma. we ngo njyewe nsutse Hapana, mimi nikisokotwa nywele ahimba imitwe anafanya mbinu nsutse nikisokota nywele zangu umutwe wanjye nkananirwa no kwiga kichwa inaweza kutesa. Ni vile niko hapana, hapana. njyewe nambaye ibigufi Mimi nikipala sabaye no kubigisha sidi mahali bila wafundisha basi. none Sasa bisaba kwambara ibirebire natubidi kuvala virefu. umwana bakabwira ngo Mwalimu samahani, unavaa kama pia unapenda ni uhuru wako. imana ihabwa icyubahiro Kama utapewa sifa niba ushaka tuzabikomeza n'ikigo waba kubatizwa ufite imyaka 15 ejo impanuka ikaguhitana kama tena kupitua uzacirwa urubanza rwa Kayini utahukumiwa kama Kaini n'aba Herode na wa Herode. kuko winangiye umutima
muda moyo wako kandi wumva ijambo ry'Imana na ulikwisha hapo kusikia ijambo ry'Imana rivuga neno riti la Mungu linasema eti uyu munsi ni wumva ijambo ry'Imana leo yumva ijwi ry'Imana winangira umutima kuko baza gukuruza barakoze mu butayu ntuzabona umwuka wera utari wabatizwa Nose twebwe tuba twaragira iki muri kamera ntama basi bageze ko kubishakira mtu ameshusha kamera ntama na Bigogwe wanda kubatizwa kama unakataa kubatizwa utazabona ubugingo buhoraho utapata uzima milele Imana ikaducyura Bwana tupewe sifa amina Yesu tukuvuga iby'Imana tunasema mambo ya Mungu basi Imana ihabicyura Bwana Mungu apewe sifa kwa jina la Yesu Kristo nuko bene date tunamaliza dukomeze kwa kandi ubwo dufite umutima ukomeye ubwo dufite umutwaro ukomeye utwara inzu y'Imana twegere dufite imitima y'ukuri twizera rwose tudashidikanya imitima yacu imingiriweho gukiranirwa gukurwamo kwimenyaho ibibi n'imibiri yacu yuhagizwa amazi meza buri wese yegera Imana adafite gushidikanya adafite kwikandagira bila kushakia bila kuvuguta naoga Mana nchi mbele yawe Mungu nafika mbele yako lakini ni mdhaifu mbamu na sifiri sistahili mbabarira samahani ngomba nembenye usudi nipate kukaribia basi ibibi wibaraho mabaya yale unajihesabia ukabwira Imana uti naambia Mungu ibibi bindiho ni mabaya ninayo ni hii mazimana nayo Mungu naye anakusafisha na maji yake ikagutwikiriza n'amaraso yawe inakufunika na damu ati mwami nje nanduye ni Bwana nakuja niko na jinsi ukimenyaho unajijua kufite umutima kwamba una moyo umenjagiweho ambayo gukurwa kw'ibibi kuondoa dhambi Imana ikakuminjagiraho amazi Mungu anakuchuchia maji nawe ukavuga uti na unasema eti sistahili Imana ikakuhagira Mungu anakusafisha kutwikiriza amaraso yawe nakufunika na damu ikakweza nakusafisha ikakwemera inakukubali tukinjira tunaingia tutabebera bila kuwa na woga twe kwirengagiriza guteranira hamwe tusisaulishe kuingia kusaidia pamoja kama wamoja wanapofanya ahubwo duhugurane bali tupate kuonyana mubonye uko munsi ili siku ya karibia mubari ko murushaho kugenza muzidi kutenda hiyo amina nuko rengagiriza guteranira tusisaulishe kusaidia pamoja tumugisha tuna baraka kera turi muri Afrika zamani wakati wa Afrika niyo mpamvu twumvaga dufite ubwoba ndio maana tulikuwa na woga baratubwiraga bati walikuwa wanatuambia eti muri Amerika Marekani no kubona abantu babiri fatana na kuona watu wawili mkishikiana kuomba abari gitangaza ni ishara kubwa kandi nao uyu muntu agiye kubwiriza kama mtu anataka kuhubiri mu dakika 15 naomba dakika 15 najyaga nibaza kwa najiuliza eti none meditation sasa meditation ngo byose hamwe yote dakika pamoja 15 dakika 15 none meditation kujiosha kuimba ijambo neno la ry'Imana Mungu byose yote hamwe yote pamoja na dakika 15 dakika 15 uyu birengeje nakumbuka uzawibuka nakumbuka bose bagutaye walikuacha wakenda nasema none dufite umugisha rero sasa kuna baraka dore duhuriye hamwe watu tunakutania pamoja Imana ihabwa icyubahiro bayo ufite akazi kihutirwa wagenda ukanyobora kazi ya haraka unaweza kwenda turarangije hapa tunamaliza Bwana Mungu apewe sifa Yesu Kristo muri Kongo ndani ya Kongo Rwanda baterana kwa kabiri wanakusanyika siku ya pili kwa kane siku ya 4 kwa gatandatu siku ya 6 na siku bakagira n'undi munsi w'amasengesho wanakuwa na siku nyingine ya maombi naho twebwe ni kwa gatandatu sasa sisi ni siku ya 6 shule ya kuyikodesha ndani ya nyumba ya kukodesha sasa na hesabula none nawe urenge sasa na uvuke niyo minsi ibiri kuri twe n'igihombo tubona ari ntacyo dukoze none hakuna kitu tunafanya none na ya minsi ibiri ni nipate kuikosa ushobona karimo mu kwezi wao unaonekana siku moja ndani ya mwezi wala ni moja ndani ya juma wegera Imana karibia Mungu useme Imana imbaraga ombe Mungu nguvu niba hari n'ibikuzi
gusiga kama kuna vitu vya hari impamvu zituma kama uboneka rimwe mu cyumweru ambacho inaonekana siku cyangwa mu kwezi ndani hawana ndani ya Imana waambie iguhindurire apate kubadilishia baba iwacu bavugaga ngo wale wa kwetu wale kwa mazee Imana yaguhindurira amateka Mungu alikubadilishia historia nabonye Imana yaguhindurira amateka Unaona Mungu alikubadilishia historia ngo guhindurira umuntu amateka rero kubadilishia mtu historia ubikuze muri Amerika kuja ndani Marekani jerero inama nakugira mimi shauri naweza kubwira Imana uti waambie Mungu guhindurira amateka ibadilishie amateka usaba Imana ngo iguhindurire historia ambayo uko wajiboneka imbere y'Imana niyo mateka mwifuza historia nakupatia ugasaba Imana uti naomba Mungu eti akazi ku kazi hari inzitizi kuna vizubazi ntaboneka ambavyo vinaacha Bose Mana sasa Mungu bihindure badilisha ubimfashemo nisaidie ubihindure ubadilishe sinateranaga kuwa gatandatu ngasohoka nirukanka si nilikuwa na kusanyika siku ya 6 natoka na bisabye nikakimbia Imana Imana naomba Mungu unibariki bampinduriye sikesho badilishia siku none ngura kuwa gatandatu singura tunatumika siku ya 5 siku ya 6 sitatumika kandi ndumuvubuka pia mimi ni haziko usazi hanga kweli sasa unasaidia hapo sasa wewe wabura n'abayobozi ucaho unakosa na viongozi utapitia Imana igufashe Mungu akusaidie ariko kuboneka rimwe ku cyumweru lakini kuonekana ndani ya chuma haya ni kujikokotea kuanguka kuboneka rimwe ku cyumweru kuonekana siku ya moja ndani ya chuma nukwikumirira kugwa ni kujikokotea kuanguka Imana ibafashe Mungu awasaidie ijambo ry'Imana riti neno la Mungu linasema eti ni ukumaramaza ni kutosha mizaa imitima yacu ndani ya moyo twese turahaguruka sote tutasimama tuambie ubundi tubitaye turahaguruka n'akaririmbo ka meditasiyo yose asaba Imana kumaramaza mu mutima kutosha mizaa ndani ya moyo kumaramaza kutosha mizaa kumaramaza kutosha mtu anasema eti Daniela yavuga ati Daniel anasema eti ubwo bavuze ngo hivi uzasenya wanasema Imana atari dari omba Mungu sio dari bazamuterera mu rwobo rw'intare tumbukiza ndani ya shimo nasengaga rimwe alikuwa ahubwo anasema narasenga gatatu ku munsi nitakuwa naomba mara mbili n'amadirisha nyakimwe na milango ya maze dirisha ndiyo nikifungula aramaramaza anatosha mzaa usaba Imana tuombe Mungu Imana igushoboze Mungu atuwezeshe kumaramaza mu mitima kutosha mzaa ndani ya moyo Imana yaduciriye inzira apate kuyigira kufikia njia ya kuikaribia turakumvika amaso dusenge tutafunga macho tuombe nyimbo za meditasiyo nyimbo za kujiosha yose arasiga kila wa yeyote ataomba
Thank you.